Aneti ntabwo narinzi ko yarongorwa na gafaranga. Urumbe nkatwe. Cyarantunguye. Ariko ndababwiza ukuri. Yuko. Never umuvumo no muvumo. Umuntu washyengeye gafaranga rwose. Iki kirwo cyo rwose ngikubwire. Bani za mabuza marira bari abana. None Aneti aje gukora ubukwe yaba yarabibabwiye. Ari kintu kimwe ngira ngo yenda mbabwire. Njyewe na nize saha ndi kwibaza. Homo pasteri wabashyengiye. Hari jambo rivuga ngo nahamagaye benshi ariko ntoranya bakeya. Akubwo yamukubise ishoti imbere ikigari gitangira. Vierge ni vierge, na pirate ni pirate. Hari mambo bamwanze. Nje burani. Nize pirate. Oya nimumbaze byinshi. Kere kumubaza byinshi abwirwa benshi bakumva beneyo. Impimuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Reka twongere tubasuze tubayikaze tubifurize amahoro y'Imana. Ahantu hose muherere reka twizere ko mumeze neza cyane. Wowe dukurikiye ufunga kino kigana kana subscribe kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Niko Mpanuro TV, Impimuro TV ndetse n'Urugendo TV. Byumvikane ko nitwa Vitandi Hinyurwa ndi kumwe na Pacifique Kwizera umuhungu w'Imana. Turashima Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu aracyaturinze akora ibikomeye bagatangara. Imana ishimwe cyane. Imbere yacu turi kumwe n'umubyeyi ngiye mwita mama w'amahanga. Mama w'amahanga. Ariko Bikira Maria. Bikira Maria. Twagane na Bikira Maria. Mama w'amahanga nibyo ziramenyekanyeho. Hari n'abamwita mama Anette Murava. Niko kantu kaje kuntungura ndavuga ngo ndaza kubimubaza wasanga muri ayo mahanga cyangwa se muri abo bana byara na Anette nawe arimo. Mama w'amahanga. Bikira Maria utasamanywe icyaha. Ya mureke tumwakire n'ukuri. Mama w'amahanga. Mama turabakiriye. Nitwa Wantege Claudina. Ndi mama w'amahanga nyine nkuko Vitara bivuze. Kuko ndumva bibaye nk'ishaka biri Vitara tubonanye ubundi twavuganaga kuri telefone. Rero na byanejeje kuba namwe nababonye. Bwari hari umuntu ujya uvuga ngo ndumva nkwiyumvamo. Twiyumvanyemo. Hari ikintu cyitwa kwiyumvanamo. Bijya bibaho ariko. Iyo umubyeyi yiyumvishemo abana, Imana iba iri hagati aha ngaho. None iri hagati yacu. Hanyuma abantu benshi banze ku izina mama w'amahanga. Niryo nko ni Imana yari inyisi. Imana yigeze kumbwira ambwira Munisabina hagati ya 2015 16 irambira ngo ngiye kukujyana mu mahanga atandukanye ngugize mama w'amahanga. Irambira ngo ngiye kuguha abana benshi. Hanyuma ndi umushumba. Ariko abantu benshi banze kuri iryo zina mama w'amahanga. Reka tubanze dusenge mushumba. Kugira ngo bigende neza. Rwose mbere na mbere Imana tujye tuyuba. Uri data wa twese mwiza. Uri umubyeyi kandi uri incungu. Uri Alpha ukaba Omega. Mu izina rya Yesu tubanje kwirukana imbaraga z'ikirogoye izo arizo zose mu izina rya Yesu. Turaguhamagara muri rivuga butumwa tugiye guhagararamo. Uze ubane natwe kandi utubere umuvugizi. Kandi mwami Imana unyemerere muri iki kiganiro tugiye kugirana. Ntaba ari twe tugaragara ahubwo izina rya urishyirwe hejuru. Imbaraga zawe zigaragare, ubuntu bwawe bugaragare. Kandi unyemerere abari wewe wiyamamariza ubu butumwa hirya no hino. Abagiye kudukurikirana bari hanze, mwami Imana rihembura imitima yabo, abari mu Rwanda rihembura imitima yabo, abo uhagakiza ukabahe kuko bagakwiye, kuko uri umwami. Mu izina rya Yesu amagambo yose agiye kuvugirwa hano ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe ryamamare. Kandi unyemereye mwami Imana ibiganiro byose turi bugirane ubigaragaremo, kandi ni ukuri Kristo usobanura ibidasobanutse, kandi aba ari wowe wivugira mwami w'abami. Haleluya. Nushyirwe hejuru rero. Nyemera mukozi mwiza. Yego urakoze. Ubikorere kwiyubahisha. Kandi nukuri ndagushimiye kubitwemereye. Senze mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba. Amen. Amen. Hanyuma se mubyeyi mumeze mute?
turaho turakomeye turashima Imana. Turabona Imana iturinze. Imana ishimwe cyane. Yego. Twari tugukumbuye. Yego. Nanjye narimba kumbuye. Abantu bambwiye ngo turasara. Urasa n'abahungu banjye. Abahungu musa. Cyane. Turanezerewe cyane kukwakira kuri izi kamera z'impemburo z'impano ndetse n'urugendo. Yego. Kugira ngo tuganire uyu munsi. Bivemo ikaze. Cyane. Kandi tuba twiyumvanyemo ibyo kiruta byose Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Ikibazo cya mbere kiragira kiti. Kumvise mu ndera. Mama w'amahanga uyu munsi wa none twishimiye kukwakira. Ariko turi buganire byinshi cyane kucyo ijambo ry'Imana rivuga twaganiye twahuye n'umushumba. Yego. Ikintu cya mbere ngiye gukubazaho gikomeye cyane. Ku ruhande rwawe binajyanye n'icyo twakomojeho umukobwa wawe murava mu buryo bw'umwuka ndetse n'umubiri nabyo birashoboka cyane cyane ko uyu munsi twamenya neza. Oya byose birashoboka ntiturabimenya neza byose birashoboka kibi nuko bitanashoboka ariko ikintu nifuje kumenyaho gikomeye cyane. Divorce kwemera ko umwana wava mu rugo akajya kubana n'umugabo uri divorce atapfushije atagize gute ariko batandukanye mu buryo bwa maguye mu buryo bwa maguye baratubyita maguye kujya gutandukana n'umuntu kugira ngo umuntu kujya kubana n'undi nta kibazo mwarimu ufitanye nta kindi kintu cyabayemo utamufasha asambana ngo umusende nkuko biri bivuga utamutoreye itorero cyangwa se umutorera abantu mama w'amahanga ubivugaho iki nk'umubyeyi w'amahanga rero nange ibintu bya nete uko byabatunguye nanjye niko byantunguye. Anete nago navuga ngo ntabwo mbese nibyo nakarebahoze babimbazaho ariko Anete ntabwo narinzi ko yarongorwa na gafaranga. Warumiye nkatwe byarantunguye kandi navuga ngo Aneti namwita nk'umukobwa wanjye mu buryo bw'umwuka bitewe wenda n'ahantu nagiye mumenyera ariko nabonaga ari umukobwa muzima nanjye byarantunguye kuko nabo byabatunguye. None ubu ntabwo akiri muzima se mama w'amahanga ntabwo wambwira ukuntu ushobora kujya kurongorwa n'umugabo uri mariye gusa umunyarwanda yaravuze ngo izina ni ryo muntu gafaranga nyine ni gafaranga be gafaranga abakobwa birebera amafaranga ariko ntihazagira umuntu babeshya kinyoma kirapfundikirwa kigahishwa ukuri kuratinda ariko kukagaragara ntabwo rero wambwira ngo ushobora kurongorwa n'umugabo ufite abana batatu umbwire ngo umugabo azakora utaye umugore nta nicyo mwana apfuye ubundi baca umugani ngo umuhana ajyayo umuhana avayo umuhana avayo ntumuhana ajyayo ndumva ariko baca umugani ubwo yinjiye ubwo wakoze ubukwe na neti buriya hari n'undi mwana uri gutegurwa uri ahantu nawe azagenda amubwira ati ndagasore ariko ndagira ngo nkubwire ngo igihe kizagera ukuri kujya ahagaragara kandi wibuke ko hari ijambo muri bibiliya rivuga ngo hari abana baciye mu madirishya hari abaciye munsi y'urugi abo tubita insesezi gafaranga ndumva twamushyira muri uwo mubare ko ntabwo wambwira ngo wakora icyo kintu warakoreye imana tujye tubwizanya ukuri tugira insesezi mu murimo w'imana kuko naho waba wakoreye imana umbwire ngo uzajya kurongora umwana w'abandi yenda bashobora kuba bari naziranye ntitunabitindeho cyane kandi bose bararamyaga imana umbwire ngo ntazareka kubikora kimwe nuko bafite uburyo bavuganaga bapangaga ibintu byabo udashaka kumenya ngo babivuganaga gute cyangwa senda bari bafite urukundo rwabo ariko urukundo umugabo usize umugore mu rugo n'abana imana izamubaza amarira y'abari y'abantu ko niko kuri ku ijambo ry'imana bibiliya iravuga ngo umugabo ashaka umugore umwe ntabwo bibiliya igeze ivuga ngo umugabo ashaka abagore babiri reka korowani niyibemere korowani na batanu wabashaka ufite naho bashyira na 30 wabashaka urabyemerewe aho urabyemerewe cyangwa se igihe umugabo abaye umupfakare niko bajya bavuga harya yapfushije umugore aho urabyemerewe ariko ntabwo wambwira ngo wajya gushaka umugabo noneho mukorera imana byo nokubeshya none se ubwo itorero rizasubira inyuma rikabakira none ubukwe bwa gafaranga na murava barabutashya njye ntabwo nigeze mbuta simbabeshye ntiwamenye aho byabereye namva nashidutse nyine uko mwumvise amakuru nanjye uko mwayumvise nanjye niko nayumvise waba warigeze uvugana na Aneti nyuma y'uko ubukwe bubaye oya nimero ye ndayigira ariko ntabwo nigeze muhamagara
hari ibintu bikoba bikagutungura gaceceka gusukumba kumirwa ngo haranditse ngo bazumirwa ngo bazumirwa mugani wa wamuhanga aho bavuga siko ikindi kibazo nakomeje kugira mama kubera ko turi mu bihe bikomeye cyane aho abantu basigiye bakunda imya kurusha ibindi yego abo twari twizeye bakadutenguha kubera ikintu cyiswe ifeza uyu munsi wa none urubyiruko cyane cyane abana bato bamwe n'abantu bakuze munashobora kwibaza uyu munsi wa none kubana kw'abantu bashakanye gushakana ugashyingirwa abantu benshi basigaye cyane cyane bareba ku bushobozi umuntu afite ese ni kamana afite amafaranga areka ukereka mukuri nta kibazo ngeyo atanamukunze n'ikindi nizihe ngaruka ziba ku bantu babanye abatagendereye ku rukundo ahubwo bagendereye ku bushobozi wari cyangwa se na fame kuko umuntu ari umustar fatu no mustari cyangwa se nibindi bintu nk'ibyo ngibyo tugeze no kuri ibyo biravuga ko na Annette Murava ashaka kuba yarashakanye na gafaranga kubera nyine ubushobozi gafaranga afite eh kubera amafaranga kubera amafaranga eh wa niki kintu uvuga gushaka umuntu kuri cyama amafaranga atari urukundo uvuga ngo nashaka bari maguge nashaka abe ishingano z'urugo atazuzuza neza afite abagore bangahe nashaka afite abagore batanu kizima nanye njye muri wa mubare ese twatugeze muri bya bihe bya nyuma abakobwa ngo ibihumbi bazabirukanyira umusore ati muri ya gahunda ndongora nitunge bimeze bite kuba icyitiro gusa kufite umugabo ari ikintu kimwe ngira ngo wenda mbabwire njyewe na nize isaha ndi kwibaza nk'umupasiteri wabashyingiye hari ijambo rivuga ngo nahamagaye benshi ariko ntoranya bakeya nigeze mbiganiraho na Vitali umva mu bintu Imana iduhamagara umuhamagaro hari abantu Imana yagize intumwa abandi hari ukuntu Imana igenda ihamagara nemera ko Imana yaduhamagaye turi abashumba hari abashumba Imana yahamagaye abandi bahamagarira ivuga butumwa abandi bagira abahanuzi abandi igenda ifite icyo bahamagarira ariko nubwo Imana yatugize abashumba niba Imana yaraguhamagaye ukaba ufite umukumbura uyoboye nemera ko uwo muhamagaro Imana yashyize muri wowe banza urebe intamuragiye yego ese Vitali agiye gukora ubukwe agiye kubukorana nande senga Imana niba Imana ibasha kugusanga ntago abantu twese tuzerekwa nta nubwo abantu twese Imana izadusanga so ati ushobora kugusanga mu nzozi cyangwa kumva umutima wawe urabikwemeza siko bimeze usengera intama yawe umenye ngo uyu muntu ngomba kumushyingira ubundi bajya bavuga ngo hari n'igihe itorero rirambagiza sibyo mu mezi atatu nibura bavuga bati uyu muntu koko nibyo tusanze afite ubuhamya bwiza aragomba gushyingirwa pe yego itorero rigafata umwanzuro wo kugushyingira ariko noneho nda iki kintu nkivuga nigeze nkivugaho cyane ndabwira abantu abashumba bashumbye bafite amatorero iki kintu bajye babanza bakigenzure barebe nimba koko umuntu bagiye gushyingira afite ubuhamya bwiza kuko biriho hari igihe abantu batanga amafaranga umenye ngo abo bantu ushyingiye umugabo ufite umugore umenye ngo ayo maraso wowe mushumba ushyingiye abo bantu wirahuriyeho amakara Imana izakubaza ubuzima bwawe bwose nubwo wasenga amasengesho ameze gute ndumva umuntu washyingiye gafaranga ntabwo yayoberwa ko gafaranga afite abana akorera Imana ntibibaho ntibasari ibandi ry'abasezeranije ubu ni ibandi ry'umupasiteri ntabwo bibiliya iravuga ngo abo kuba bubahwe nawe ntayamabuye ariko umenye ngo abo bantu washyingiye Imana izakubaza amaraso y'abana ba wa mugabo na wa mugore ataye basezeranye ngo n'abandi bo ku mpande gutyo nabwo ubundi bibiliya nemera ko yemera ikintu cyo gusezerana rimwe niko bibiliya ivuga ni ukuvuga ngo iyo ukoze ibyo bintu ugatatira igihanga Imana irabikubaza kandi nta nubwo abashumba twese kaka kantu nkagarukeho yenda nkabwira abakozi b'Imana bazakurikirana icyo kiganiro yaba ari hanze y'ibihugu yaba ari imbere mu gihugu Imana harabo yahamagariye kuragiye guha imikumbi hari n'abashumba Imana yahaye ibigabura byo kujyana mu matorero ntabwo abashumba bose bazashinga itorero ntabwo ujye mama mugisha Imana izambwira ngo yenda mfite icyo yambwiye misiri imbere yenda ishobora kuzambwira mwana wanjye ndagushyigikiye bigenze gutya nzabikora kuko yabimbwiye ariko twese ntabwo Imana yaduhaye kuragira imikumbi hari imikumbi tugomba kuragira icyo cyo ndacyemera bitewe n'uburyo wahamagawe
harabana Imana iguha ariko hari n'abashumba babaha Imana ituma mu matorero ukagira ahantu barizwa ukagira adresse siko bimeze ariko ufite undi muntu uguhagarariye kandi umwana go bagomba gutozwa muri rwa rugo ukagira ukuzamuka siko bimeze cyane ahubwo banze umenye ngo upimye gute nuko uvanga ubwo gafaranga yagiye kwishakira hari abantu nyine bamaze gucapanya ubwo yagiye kwishakira undi muntu technique de yabakora technique amuha amafaranga aramushyingira hari n'ibintu ngo byateye imbere none ngo bashinga kaza gashinga amatete ahangaha bakaza bakabikora bikarangira ariko ndababwiza ukuri yuko never umuvumo no muvumo umuntu washyingiye gafaranga rwose iki kigirwa cyo rwose ngikubwire ani zamubaza marira bari abana none anete aje gukora ubukwe yaba yarabibabwiye uko mwabyumvise niko nabyumvise singiye kugubwira ngo narimbize nankubiye nabe byaragutunguye byaranunga uko byabatunguye urumwe mu bantu bashatse umugabo ufite amafaranga ndetse ntiwabonera ibyishimo muri ayo mafaranga y'umutware wawe yarafite ubuhamya bwawe nk'ubuhamya bwawe bwite ndumva ubwo bwo nzabavuga kimwe reka tunoshoga gatoya mu byukuri ushingiye uburyo ki warubayeho muri urugo rugo rufite amafaranga rutabuze icyo rukenye none ukareba nibiri kuba uyu munsi aho abantu bari kugenda bakurikira amafaranga mu rushako niki kintu ushobora kuvuga kuri ibi bintu niki kintu wabwira aba bana b'abakobwa bari bagenda bakurikira amafaranga niba koko anete muravuga ari nabahungu bagenda bayakurikira ariko nuko muri rusiko mini ni ngasiri abahungu bose inyamavugo nuko muri rusiko mini ngasiri aho aho ngaho ngize ikintu mvuga twagize amafaranga menshi muri za 2010 2011 nibwo natangiye kubona amafaranga menshi maze no kwinjira mu gakiza ariko nta byishimo nababwira ngo nayigeze moje nta byishimo nigeze ngira bitewe n'ibintu nabonaga n'ubuzima naciyemo mbese ari cy'amafaranga atagura reka nkubwire ibyishimo nta kintu babona ubigura cyangwa se umunezero cyangwa amahoro yego muri Kristo Yesu byose biremera yego iyo uri muri Yesu ubona amahoro ukabona ibyishimo twari dufite imodoka zirinze nyi zo kugendamo gusa kugendamo gutya yego zo gutemberamo zitariza kazi imodokari no kuvanga zo mu rugo zo gutemberamo hindure iyo yajyanaga ku kazi habaga mbese habaga imodokari nenye zahabaga habaga n'izindi habaga n'izi modoka bitarwa ipakora kubereye ni imirimo yakoraga ariko ndashaka kubabwira ku kintu kirebana n'amafaranga n'ibyishimo nkavugana n'ikintu kiri twigitsina gabo cyangwa se kuri kote y'igitsina gore kubana cyane cyane bari gukora amakwe muri iyi minsi banza usenga Imana banza umenye ngo umuntu usanze ari muntu ki ese ubutunzi yabukuye aho shyira akabazo hanyuma uvuge ngo aya mafaranga anyatunze yaraturutse hehe muri hangana hari aho ngera nkavugira mu migani kubera umutekano wanjye rero butunzi bwa mbere nubwo gutunga Yesu ubwo nibwo butunzi bwa mbere natunze amafaranga hamwe buri abakire inshuro nyinshi hari n'abayo bikamwigo n'abakishyira mu nzu nabonye amafaranga ageze ubutaho kujya kuri banki geraho nkabona bise nk'ibigo oya kubera umurimo yakoraga yarabyemerewe kuko hari igihe banki zabagoraga bikangombwa ko bayabika mu rugo akagenda akaba yayabikuza buri abakire bamenyana n'amabanki akagenda akajya muri banki n'urugero akabona izamugora akagenda akayakura mbe iyo mbere akaba babaga bafite nk'abantu baziranye igihe cyo guhemba abakozi ku buryo kitamugoraga cyangwa se igihe cyo gufata indege ku buryo kitamugoraga yavanguma kuko buri cyumweru inshuro nyinshi yabaga yagiye Dubai itabaga yagiye Dubai yabaga ari mu Bushinwa itabaga ari mu Bushinwa harya abaga muri Kenya hari ibintu by'amahugurwa by'abenjeniyeri bajyaga kwigayo urumva rero namugiraga gake gashoboka amafaranga akora ibyo ashaka yendaje ku giti cyanjye nta mahoro nigeze mbigiramo ikindi gihenda nzatanga ubuhamya ariko nagira ngo mbabwire ngo ndavugana n'urubyiruko bansengera umuntu mugiye gukora ubukwe uyu muntu ugiye gukora ubukwe ni muntu ki Imana igwikimenyeza ese ni koko uyu muntu Imana yamuvuzeho siko bimeze umenye ngo uyu muntu tugiye gukora ubukwe azampesha amahoro bimeze bite ugasanga ashatse umuntu wagiye no kucirira ibindi bintu bikwahaye amafaranga avu sibyo ugasanga ya mafaranga yageranye imikibazo rero ifaranga rya gafaranga nkuko nyine gafaranga byabaye gafaranga burana wazagira ingaruka
kandi gafaranga nadakizwa nawe azahura n'ibibazo bura ntagakijijwe abwire Yesu ati bura naciye rega hari ibintu buraba yatati igihango ntago namwese umupagani kuko ashaka kuzasubira inyuma akajya kwihana ahubwo navuga ngo ayongera garuke mu murongo avuga ati natati igihango urumva rero ikintu cyose kiberaho kugira ngo kitwigishe gifite impamvu yabyo gifite impamvu yacyo uvuga uti iki kintu ngikoze kubwa impamvu zinizi uvuge ngo nzagira ingaruka nziza muri aya mafaranga kuko nayavanye ku Uwiteka ariko nimba ataravuye ku mana nimba yarayakuye ayambuye ni ukuri ndababwiza ukuri ikintu cya mbere nicyo witongeye yego niba ari impugu nyine kizagera amarira yabo yambuye bizamugaruka none buriya nka Anette Murava nk'umuramyi byari bikwiye ko agomba kubana n'umugabo usize abana batatu usenze mugenzi we turamwita mugenzi ariko hari n'andi makuru numvishe nahawe n'umuntu wanze ko mvuga izina rye nuko telefone yanjye yazimye mba mvumvije ku kaudio yampaye amakuru arambwira ngo gafaranga twabanye muri korali atereta umwana w'umukobwa mubonye amafaranga hari kubura iminsi mike ngo ubukwe bube ahita aramubenga ahita aramubura bwatsi yarabubuze abura iminsi mike ngo ubukwe bube rwose ahita umwana w'umuhungu ahita aramukatira icyo n'umuntu yari afite umugore cyangwa yarataragiye ahita aramuzana umugore ngo yari yaranjaga gutyo none bakibaje buri Anette Murava nk'umuramyi agasanga umugabo usenze umugore agasiga n'abana batatu oya ntago bikwiriye ni bya bindi ntagakurikiye ntabwo Anette akurikiye gafaranga ahubwo akurikiye amafaranga hari amakuru avuga ko tuvuge uyu munsi wa none hari abakobwa bwa mu bishuko tuvuge n'urugero kubera ko hari abantu yenda hari abantu runaka yemera cyangwa se yumvira hari tuvuga ngo bavuga ari kijyana imbere y'abantu hakaba hari abantu yenda uyu munsi wa none bambwira ari kijyana cyangwa se ikintu bambwiye cyose nkagikora baba barakoresha Anette Murava baba barimo bateguye na buriya bukwe hakaba ari izindi mbaraga zakoreshejwe inyuma z'agafaranga cyangwa se n'ibindi bintu by'ibishushanyo bigaragaza ati ubuzima bwiza uzagira ni paradizo ugiyemo ugiye kuba muri etage ugiye kuba mu biki ibintu bimeze gutyo uzajya ukora umuziki wawe ubonye sponsorship ikomeye cyane ubonye umuntu uri fame w'umustari baba barafatiye Anette Murava akamukubitira mu gafuka kugira ngo bamuhuze n'agafaranga mu mpamvu bwite zabo n'inyungu zabo abo bantu bo baba barakoze icyo kintu ingaruka zabo ni izihe cyangwa se ikimana bavugaho cyangwa se icyo bakwitegura niba batyanye ngo basabe imbabazi ku muruho Anette Murava azagira ingaruka zabo nizi no kuvuga ngo ikintu byo natangiye kukubwira ikintu cyose wakoze utabanje kugitekerezaho cyangwa se gusenga Imana ibintu byose bigira ingaruka nkagira inama abantu batarashaka cyane cyane nk'abantu babakobwa wireba isura y'inyuma ahubwo ingingo Imana ikwereka umutima w'imbere hanyuma numara kumenya umutima w'imbere uzamenya ushatse kuvuga ngo ushatse amafaranga arashira ariko umutima ntaho ujya kandi umutima mwiza ngo ugire ubugwaneza yego ukagira n'amahoro ukagira n'imbabazi noneho Kristo yatuyemo biba ari amahoro kandi ibyo byose bikurura ubukire ntazagira umuntu kubihe ibintu byose bikurura ubukire ni ukuvuga ngo gereka ngo urugero nk'umuntu nzi kera muri za 2010 ubu ntabwo mbonye yamenya ubu nabaye munini mana iragenda ikagukubita ikintu kitwa igishahuro ikagusiga ibyo ndabikubwira ntinye Imana kandi kiriya gihe niho nari mfite ubushobozi bwo kuba narya ibyo nshaka nkaba ibyo nshaka nashatse kuguha itandukaniro ryo hari igihe Imana igukuba kugira ngo zatazagira ibyo witwaza ibyo nkubwira niko kuri mweretse ifoto ya kiriya gihe hana kwereka muri iki gihe ntanaho bihuriye Imana ifite ikintu igusiga ubwiza ikaguha umubiri utandukanye n'uwicyo gihe ibyo mbabwira niko kuri bishatse kuvuga ngo nturuzi ko turi kuvuga yenda kuri ibi bintu bya Anette na gafaranga jyewe ngo haya amezi atanu ibintu by'ubuntu biba ari by'ubuntu amezi atanu barayishimishamo ariko ntago wapi none buriya Anette Murava yaza kugira bagiye gukora ubukwe
wari kumugira iye nama kandi ubona ko agomba kwaje kundeba rwose namugira inama ni mukobwa wanje cyane ngo hane urugye urumva namugira inama yo kujya kubana n'umugabo ufite umugore ukatekereza ko wenda baramugira inama ndeka namwanya nabonye eh wibyo bintu abana b'imitsi nyine tekwibaza nyine yaza kuri akubwira ati ngira inama mama nihe nama ari kumugira ntago nari kumugira inama yo kujya gushaka kandi byarangiye afite ubukwejo gusurumva namugira iyo nama nta nama namugira watumugira kugira ngo be counseling ahari ari nandi makuru nkayo ngayo avuga ko ababyeyi ba Annette Murava babirwanyeje ariko bikanga kandi ngo uwanze kumva se na nyina yumvirije yes bura Annette Murava tagereza ijeri rekabanza komanga gereme imbere abanza komanga gere imbere buri azabona icyo abandi bamurushije none se koko ubundi gafaranga mwari mwamwanze buri cyana gusetsa gafaranga ntituranabonana nukuri ibya gafaranga byabaye bya gafaranga rwose harimo navuga ngo yaba ari filime barimo barakina harimo navuga ngo yaba ari ikintu ako se amugani burabwirwa n'ikindi batari filime byayimaze iki ku bantu twita ko Annette kunababaje bamufataga nk'umwana muto uzamutse muri gospel bamugereranya bati agiye kuba tujye kubona ba Israel mbonye mu bari n'abategarugori mu bijyanye na music wa gospel no mu gitaramo cya Israel mbonye muri Kigali arena yari bari bazazanye ku rubyiniro niba n'abantu benshi bari bishimiye abantu basa nkaho Annette Murava abantu bose ntawo baragafaranga ko yenda yaza bazabura n'ikibazo ubundi gafaranga niba ari beshye kuri Annette bagera mu rugo agatangira kubona undi mugore atari uwo yari yiteze gafaranga nawe tumugarukire rega tukumunsi n'ingasire tuyigereho mu by'ukuri bura rero ntago twafata umwanzuro tutazi umugore wa gafaranga icyo atekereza yasiziwe ko buriya ni ubizi bona ubyo ni umuziki amenye ingano y'amataka ari kubyina umuziki ari kubyina bura rero muba warufitwe n'umugore wa gafaranga bura niwe ushobora kugusobanurira umubabara afite sibyo ariko ubundi si nkubeshya ntazagira umuntu kubeshya ibyo ubuntu bitandukanye n'ibyo umuntu yakoreye bura Annette nyine agiye kurya ibyo ubuntu ariko ibyo ubuntu bizashira ariko ibyo umuntu yikoreye ntaho bijya mu gihe by'ubuntu biza ukabimenya umenye ubwenge ukabisengera bigenda neza ariko iyo ufashe ukabirya nk'iby'ubuntu nk'udate uziko n'ejo hazaza ibindi by'ubuntu urayo ibanga ahubwo wakoresha kugira ngo hatazagira ingaruka tugende tunabubake inama wabagira kugira ngo bizagende neza niyo nama wagira agafaranga kugira ngo urarugo ruzaba urugo rwifuzwa n'abantu niyo nama wagira Annette Murava kugira ngo yubake abo umugore n'ubwo agiye kubaka nta n'umwe numvise ubacira kari urutega habe n'uyu n'uwakirazira n'umupasiteri witwa UCT niwe yazindutse amwirukana mu rugo mu gitondo agiye ngo turebe noneho urugo rwabaye basezeranye nacyo turi buhindureho ngo nta kintu kibaho imana itakemeye kuba yaremeye kubura kuko ugenda kuriya n'ubwo bashobora kuba barirwane cyangwa se imana itarabishyigikiye bo bakarwana hari impamvu imana yemeye ko bigera ahangaha ni ikihe kintu cyabaho kugira ngo ruriya rugo ruzabe urugo rushimwa n'imana n'abantu uyu munsi wa none tujye hariya yenda bakabana agafaranga afite n'uwo mugore kuko siwe wa mbere nanjye babayeho siwe mugore wa mbere ugiye gushaka umugabo utandukanye n'umugore kandi umugore agihari nta n'ikibazo agiranye n'umugabo si nawe wanyuma tuzabona n'abandi ahubwo hakorwa iki kugira ngo uruya rugo ruzabe urugo ruheshe imana icyubahiro ururiya rugo kugira ngo gafaranga na Annette babane se cyangwa babubatse urugo rw'umugisha ni cye kintu bo bakora uyu munsi wa none nk'inama nk'umushumba nk'umubyeyi wabo aka kanya noneho kugira ngo bigende neza urugo rwabo ruzaba urugo rw'umugisha dore ko bamwe bagenda bavuga ngo uko gafaranga yasohotse kwa mama Mucyo ni nako azasohoka kwa Annette ibyo ntibabize kuko gafaranga wasanga yarabonye umutima ushaka kandi nawe Annette nawe akabonye umutima wifuza ugasanga bose bahuye bakeneranye n'ayo mafaranga batanayarebaho ahubwo bagiye kubakurwa ahubwo kugira ngo aya magambo ari hanze ava mu itangazamakuru mu bari inshuti zabo mu banzi babo kugira ngo noneho bubake urugo rutajegajega kuko Satani we ashaka ko bahora basenya Satani abashaka ejo avuye kwa mama Mucyo ejo avuye kwa Annette ejo agiye kwa Nyirabisabo agiye kwa Nyirabasare no kwa Nyiramatama azagera hose ntawa kugira ngo noneho ruriya rugo ruzabe ibanga wabagira nk'umushumba nk'umubyeyi wabo kugira ngo ruriya rugo ruzabe urugo ruhamye ni iyihe baradukurikiye barimo baratwumva ariko kino kiganiro kimva bashaka kuri toilette muri kanya biba bikubita hasi byose reka turebe tunabubake abantu bahari
reka nkubwire nago wafata itafari urizamurire hirindo utabanje micyondo hasi kandi icyondo burya babanza gushyiramo wigeze ukora ikiyede cyangwa ni nkarakara twarazibumbye buriya inkarakara itandukanye n'amatafari ahiye aya ngaya impunyu tusanga gifundi naraki buriya bawashakwa n'umugore wa rwemezamirimo utazi kumucanga ukorwa ni ubu nakubwira uko inzu wari w'amavuta ntacyo wambeye nubango ntabwo wafata inzu uyizamura utabanje gukoramo icyo bita fondasiyo niyo yubakirwaho byose icyo niho uzamurira rero n'urugo ntabwo waruzamuriraho utabanje buriya kugira ngo umuhungu ajye kurambagiza abanza gukubita ijisho ariko ubundi bira bintu byavamo sibyo ubwo yimaze gukubita ijisho nigeze kambahe story kagira inkuru rero hari umuhungu wanjye ariko simuvuga amazina uburyo bw'umwuka yigeze kuza arambwira atari ko mame genda umva none igihe kigeze cyo kugira ngo ndongore atari ko nabuze umugore nge mu mwuka ndamubwana ariko mbonye ukata ahantu ndahamubwira simpavugira kuko uyu nica ikurikiwe n'isi yose mbonye kandi ugerayo ntugende umubwira ngo ndagukunda ugende umubwira uti urumva ubihagazemo neza ko nshaka kukugira umugore muko nyine imana itigeze ngira umugabo yingira umugabo nta magambo menshi ubundi igiye kuvuga ngo ndagukunda niyo yisha abantu ariko uziko ari byo yesu uzagaruka vuba niho ahandi musanganye umusore ugasanga kumva ngo runaka yateye reka da iyo ndagukunda nica ibintu ubundi iyo uri umusore mwiza wakunze uhaguruka neza wazamutse neza yesu yakubwiye ati wi nasinye natehokaje genda umvugire ibi kandi ubwo ntimugire ngo simvuze habwirwa benshi akumva beneyo yagiye iwabo aramwicaza ati jyewe kugukunda namaze kugukunda ariko suranyemera ngo uzambere umugore umukobwa atangira kwandikisha amano ati ubwo navuze narangije ati ubu hasigaye homework isigaye ni iyawe amuherekeje aramubwira ati buriya nanjye natinye kugusubiza ati ndabyemera ntigeze amugora ariko nujya muri temo yaje ugatangira ndagukunda yeee vuga ikintu kikujyanye nimba upfa guhaguruka imana yakubwiye ubu bari abana bafite na nyina uzabivuga gusubiremo urumva imana iri kumpa abana benshi imana yampaye abana benshi kandi ngira inama mu buryo bw'umwuka kama uzabigenza gute mama harya ndabyibagiwe ugafaranga na neti n'abandi bamenye uburyo babigenje wasanga ariko b'ibyabo bazamukiye ku cyondo kitagira iki kitagira urubaraza kitagira fone ivi rivuga iki yambitse impeta ya fiyansaye kera ivi uzi icyo bisobanura ikagira inkuru mama ivi ubundi rivuga ngo ndabikwemeje nicyo risobanura yego buriya ngo impeta hari impeta iza ubundi ya mbere burya ni impeta wambitswe n'imana ntazagire umuntu ubabeye rwose mu buryo bw'umwuka imana ikubwiye ngo nkwambitse impeta y'isezerano vurema imana ikubakira urugo ariko biriya bintu byo kuvuga ngo yateye ivi ni bangahe batera ivi byarangiza bigapfa ntabwo wababara ariko impeta ya mbere niyo yesu yakwambitse yayiremera ntago wafata icyondo ngo ujye kukivanga na sima icyondo kitaruma ntago bikunda ntabwo bifata kubona n'ibya gafaranga niko mbibara yego hari ngo abantu batera ivi ngo babishatse kuvuga ngo ububasha ndabuguhaye ati nzatungwa nawe nzagengwa nawe ati mabuja harya ntuhateye ivi ngewe ntabwo nabikora ati ndabikweguriye byose ati ngo nicyo bisobanuye ngo gutera ivi burya kandi mbona akamana yatera ivi ikizantegeka cyose nzagikora ati ko biba bisobanuye tuzajya dupfukamira imana yonyine oya biterwa yenda n'umukumuha ugabo aba akunze umugore we aho ntitubinabishyireho ku manteri ubaye umwambi kuhagaze urapfukama nyine ariko ye urayitera ntago ararambagiza ariko yenda buriya narambagiza nawe afite uko azabigenza ngo
Buriya nawe nigiye nikigera akambaza nzamugira inama. Reka twikomereze. Uvuga ni ugutaruka. Ariko twavuze ibintu byinshi icyarimwe. Oya. Ikigaragara cyo rero, reka ngena nicyo nabashije mama igisobanuro nambaye ntabwo cyanyuze. Kugira ngo gafaranga na Annette uyu munsi urubwo rwabo rukomere. Rutazanyeganyezwa niyo miraba n'imiyaga kugeje gafaranga tuzagenda akabona noneho uyibuno akavuga ati uyu ni wewe Annette akira gatanya kugira ngo noneho bizabashe kugenda neza mu rugo rwabo barasabwa iki uyu munsi wa none njyabona guhaya urugero nakubwiye nti cyondo kitarafata wagiteraho simigafata muri make nta kintu bakura ngo ntago gye biriya bintu sinkubeye njyewe ndabikubwira nk'umukozi w'Imana goze udaca ku ruhande njye biriya ntago agaciro nabiho aho pastori waherutse gusohora Annette mu rugo kandi ikindi kintu bafite umuvumo bafite umuvumo umuvumo yesuwe icya mbere impamvu umuvumo Annette yararirimbaga kandi uriya mwana w'umukobwa murabizi yararirimbaga afite impano si impano ahubwo ni Imana yarafite ipaki kandi uriya mwana w'umukobwa iyo yitonda yari kuzashaka urugo simba beshye n'undi urasa urugo ashatse Rasa urugo ngo ni ikiraro nahantu agiye kuba agiye kwigira namureka abanza yo habika imyenda narebe nuko bubaka simbi mwaturiye ariko uko zubakwa Annette nkunda gukuntu yaririmbaga ahubwo burawe na gafaranga bazajya baramya bahimbaze bari ahubwo buriya basanga bagiye gukora indirimbo kandi basanga ari video y'indirimbo bari bagiye gukora tukaba turi aho ngaho reka tubitege amaso turebe ariko bira nta mahirwe mbihaye amarira y'umugore wa gafaranga n'abana ibintu uko mutabitekereza hari nayo umwana yaririye mu kiganiro none mu kiganiro muri interview live batangiye kuzana ibintu ngo by'umuntu uri hirya ya kamera umwana ahita kwita amarira arasuka umwana wa gafaranga nta mahoro bavandi burya nta mahoro y'umunyabyaha nta mahoro y'umunyabyaha gusibye kurimbuka kuje imbere iyi niko bivuga wigeze kuvuga ngo ubahaye amezi atanu nyuma y'ayo mezi atanu nayo banza atazanagera Imana ibagirire neza bakiri kumwe ngiye reka mbabwize ukuri ndatinya Imana ishobora byose yamamagaye ntabwo wambwira ukuntu umugore n'abana sibyo ese ni igiki Annette ntabwo yagombaga kwipfusha ubusa ngiyewe namubwira ngo yisuzume kandi nta rugo rw'amahoro rubaho wowe ubwa utabanje kugiha natangiye mbabwira ngo yagombaga kuvuga agafaranga ni muntu ki ese musanze ari muntu ki ndushikiriya ataye n'abana akabanza kemenya amajya namaze uza karime gasozo munyo ye baba w'Imana izakakurinda buryo hehe gasize umunyo isukari ubuki kandi gafaranga ngo aratereta ivumbire gatomo ese murya urumva rero Annette ni ubizi bahuye mwana wa ndaguye muri rwagakoco noneho Imana imugire gute imugirire neza nyamara wasanga bino bintu bya birimwe abakomisiyoneri nuko pasi yageze kubivuga abakomisiyoneri bakomeye babiri bakomeye harimo ngo hamwe ngo ndirindi harimo nahandi abandi ngo baramyose banahimbaza ngo caha birashoboka abo bantu bacishwa harera Imana nabo ibasange reka yenda twerekomeza no gutinda cyane ahubwo reka duse nkaho tuha mwana uyu mwanya agira inama abantu bose bagiye kubaka ingo bari urubyiruko natwe twihereho nanjye ubu ngiye gutega amatwi kuruta abandi ko nanjye ngomba kurwubaka yego ahe yenda tuvuze ku bintu ku bantu bakiri batoya cyangwa se urubyiruko yego reka tuvuge urubyiruko muri iki gihe ruri kurambageza ntabwo muri iki gihe ndavugana n'abantu bakiri batoya yego bajye babanza basenga Imana babaze ninde muntu ugiye kudushyingira yego ugasanga nabyo birimo imbogamizi ntabwo wambwira ngo ndavugana n'abashumba yenda bazakurikirana icano ndavugana n'abavugabutumwa cyangwa se abahanuzi iyo ubizi neza yuko ufite umuziro yego hari ibintu ugomba kwirinda kuko ntago abashumba twese tuzashyingira hari abashumba babyemerewe burya yego
ako reka mbabaze ko muri ha mukiri batomwe namwe murasenga rwose bwira ikintu waburi umushumba urongora aba protocole sinchimanza ngo ni bose bashomba mu mbabarire kwambuza aka kantu ko mfite message ivuga ngo abakozi b'Imana bari gusenga Imana mukuri no mu mwuka uyu mwana uyu mwaka uyu turimo uyu yego bagiye kugaragara batangiye baba baravuga uyu mwaka umuntu uri gukorera Imana neza vrema Imana igiye kumugirira neza umuntu uri kuyikorera atayibeshye bigiye kugaragara mbwira ukuntu n'urugero ngewe fasha umwana w'umukobwa mukizi hano Imana irambwiye ngo uyu ngwe nuza kubera umugore kandi yenda si Imana ni namaraga mutima yanjye ndakubatse cyangwa ndagusenye ndagusenye kubera ko ibintu nkoze mbikoreshejwe namaranga mutima iyo ndebye gafaranga na neti mbona ariko byagenze icyo tugisimbuke ndabwira urubyiruko nibajya gukora ubukwe bajye babanza barebe amatorero bagiye gushyingirirwamo barebe hari umuntu ugushobora kugushyingira ariko atakagombye kugushyingira kuko hari imiziririzo yakoze itamwemera kugukwa gukoza ibiganza ni nacyo kintu kiri gusenya ngo muri iki gihe ibi bintu iyo mbivuze abakozi b'Imana bagenzi banjye bantera ibisongo haraho bitanezeza nyine babandi baba baravuga ntago wambwira ukuntu ushobora kuburongora umugore w'abandi afite umugabo barahari kandi umukozi w'Imana barahari ngira ngo nugaruka uzaza kumuntu agukozeho ikiganza gusengera agiye kugushyingira azaba ari kuguhemukira sibyo nubango byabe ubundi umushumba bivuga iki umushumba bisaba gukurikirana intama udakebakeba kugira ngo itavunika ukuguru itangirika intama ni ukuyitwara uyiguyaguye nubango na wa wundi ushyingiye bizamugirira umumaro rwose noneho wabyumvise byo nashatse kuvuga rero ahangaha iyo tuhageze hari igihe umushumba araka yenda ari nk'umuntu ubikora atamvuze nabi babandi ba kamere na karande ariko ni babandi ndanavuze babandi barahari babandi barahari azi kureba umugore mwiza akamwitegereza nguteye neza akamuhanurira ngo ufura bitandukanye n'ikirimo imbere ikibitsanyo kirimo imbere ntutinyirize ubundi ariko hari n'agakizanyirize Yesu ajya atanga Yesu rero agakiza akaza gute agakiza nuko iyo umuntu akubwiye ibintu udakwiriye gukora uramubwira uti narabatuwe kuko iyo ukijijwe neza ubu uri kurengera ba bana wabyaye bya bintu izi impano mubona Imana iduha ziragenda zigakurikirana mu bantu bagahita bavuga uyu mwana nuko pastor runaka nubango ibiturimo bigomba no kugaragara hanze none wabyumvise nicyo ndi kubwira urubyiruko kugira ngo bajya babanze bakurikirane uyu muntu dukundanye Imana yarabivuzeho Imana ishobora kuba atarana bivuzeho ariko mu mutima ukumva bibikwemesa hanyuma wajya no gusenga ukumva Imana irakurasa hari kivuganye nawe icyo kirushaho kubaka iki urugo rugakomera noneho ku bantu barebana bubatse ngo noneho ingo ziri gusenyuka muri iki gihe yego rwose muri iki gihe zirashize ingo ziri gutandukana ugasanga umugore n'umugabo ntago bari kurarana mu buriri ibintu birakomeye mutazabona ibipango bikomeye buriamwo abaminduru genda babwira ibintu mfite experience ndi kugenda mura nabyo hari abari mu Rwanda hari abari hanze ibintu birakomeye ni Yesu wubaka iyo wubakiye bundi ngo ni ryo buye ryanzwe nabubatse ariko ku mana byakomeje imfuruka ni ukuvuga ngo iyo wizeye Yesu ibintu byose biremera bishatse kuvuga iki iyo wubakiye urufatiro rwa Kristo kuri Kristo ni ukuri kw'Imana urwo rubakika siko bimeze rwose yanagiye impamvu Imana yamombeje kugira ngo nze nubaka imitima y'abantu rwose mitima yongera ikomere impamvu ibi bintu ndi kubabwira niyo nje kuvuga ubutumwa ndabivuga ntago mbabeshye ndarasanga kubwira ikintu kindi ku mutima yende ubwo akaganya ko turi kuri social media ibizakurikiranwa n'isi yose hari byo ntavuga yende nge nkavugira mu nsengero nkakurasa ukamenya agakiza icyaryo nkakubwira akazi agakiza icyo kamara mu bugingo nyirizina bw'umuntu wakakiriye noneho karagenda kakagushakira intebe y'icyubahiro yicaraho si wowe nagakiza kakuyobora ni ukuvuga ngo
umuntu arakubona gusa kubera ubwiza bw'Imana uyu muntu nagende yicare hari hagahita gushakira intebe wicaraho ese kuvuga ngo kihanganisha abamama bari gusenya ingo zabo ziri gusenyuka nababwira ngo mukomerere mu mwami musenge Imana izagira gute izabubakira kandi kindi barabadamu badaca bugufi imbere y'abagabo babo ikintu cyambere no kwera imbuto ze kuri yabihanye umugore akemera kurebuti busa no kuri kote y'abagabo hari nabagabo bananiranye yewe impande zombi impande zose ntago byoroshye ari kuwiteka atubere maso niyo mpamvu mvuze ngo Yesu Yesu aha hagarare nkavugana n'urubyiruko nkarubwira ngo nimujya gushaka mubanze musenge ese iki kintu Imana ni Imana ishaka ejo batazagira gute utazayobera ku mugabo wabandi utazayobera ku mugore wabandi uri umugabo kuko hari abagabo babeshyaga kura Mariansa akayibika akahisha yarenga mu rugo akahita yishyura ikofi ndatinya Imana ihora ibyo twarabibonye ibyo bintu rende ibyo yesaje gusarura mu bantu ayiwe we natwaga gutereta Annette Murava agenda agamba impeta buriya Nisuguru mba yara chambari meta. Ariko ngo yara sanzwe n'abasura ariko sumvise wa mama waguhaye ikiganiro uko yasobanuye ko ahubwo harimo n'igihe muri cyaje bya COVID babanaga na Annette Murava umugore wa gafaranga mama mugisha niba ari mama mucyo akajya kubareba ibyo bintu byarabaye ahubwo mama mucyo yumiwe kera ahubwo igihe cyari kigeze ngo n'isi nayo yumirwe yarihanaguye urumva rero mu gihe yenda cyo kubwira abasore inkumi ziri gukurambagizwa ikindi bajya basenga imbere y'uko bajya gushaka abwira Imana ngo Mana umupastoro niba ari umushumba we avuga ati Mana umushumba wanjye nakiraho ikiganza uzagishyigikire ni kizaba ari cyo kizaba ari cyawe kizaba ari cyawe kandi aba ari wowe unyubakire kuko ari cyo gikozweho buriya turi abashumba pe turi abashumba kandi Bibiliya iravuga ngo abo kubahwa mububahe njye abashumba bagenzi banjye ndabubaha rwose mumbabare kwa mvuze iki kintu ariko si mwese mubikora njyewe ndimo ndavuga ku rubyiruko bagomba gusengera ingo zabo abashumba icyo bakora ni ukubahesha umugisha ariko basengera abashumba babo harimo abashumba bakora ibibabaje ibirutwa n'iby'abamuha bo mu tubari ugasanga birababaje icyo gihe iyo usengewe n'umushumba hari n'ababifite abagore hanze barenze batatu aba nabo barahari ibaze rero kurambika ikiganza cyaragishimashi mu mugore w'umuturanyi bashumba mumbabarire ntimuzamera amabuye ariko ntagari bose yewe nari mvuze mburira urubyiruko kugira ngo bazamenye gusengera abashumba babo mama se kuvuga menshi siko kuyamara kama hari ikindi kintu umva wakongeraho cyangwa wamubaza kugira ngo ndabona umunsi uciye ikibu tujye kureba uko hakurya y'amazi bimeze ikintu hakurya y'amazi nashaka kumubaza mama ko byavuzwe ko gafaranga yagiye kwerekana umugore iwabo umukobwa baramwanze banze gafaranga wari wawe wamukunda no ndibaza wari wawe wamukunda ariwe papa Annette wamukunda ndikubaza mama mama buri ari wawe wamukunda akubwo yamukubise ishoti imbere ikigali gitangira vierge ni vierge na pirate ni pirate hari mambo bamwanze nje burani nze pirate bana nimumbaza byinshi kere kumubaza byinshi abwirwa benshi bakumva bene yo dusoza nicyo wabwirwa badukurikiye mama nabwira abantu badukurikiye kuvuga ngo bajye basenga cyane nk'abantu bubatse basengera abatware babo abagabo nabo basengera abagore babo basengera n'abana babo kugira ngo batazagirwaho n'imivumo nk'ubugafaranga abana babateye ikintu cyitwa ibisebe ariko bariya abantu Imana izabomora hanyuma nkabwira abantu bari mu bihugu byo bahanze nabo hari abafite ingo zasenyuka hari abatandukanye n'abagabo babo hari abatandukanye n'abagore babo nababwira ngo musenge
Imana izabomora imitima. Imana ijya yomora imitima. Kandi karwana intambara. Ishobora byose. Imana dusenga ni ishobora byose kandi ni nayo. Ni nayo ifite urufatiro. Yego, Imana ijya yubaka kandi ibintu yubatse nibipfa gusenyuka. Ishobora byose. Hari n'abantu bakaba badukurikira kubona nimero zanyu za telefone. Ni 0781 8182. Turabashimiye mwese mwakurikiye ikiganiro twagiranaga na mama wacu, ni mama w'amahanga, ni mama wawe, ni mama wacu twese. Njyewe ndi Kamana Eribia, ndi kamera, ndi kumwe na Claude. Ciao ciao.